Guys, abantu benshi muzi ko kwa Kakajwi ari abakire, ariko ngiye kwereka papa wa Kakajwi ahantu aba, ariwe Gatanazi. Umva, ngiye kuhabereka, ariko iyi video muyisharinge mugeze kuri Kakajwi kugira ngo azabigaragarize. Kakajwi yanze kubiyereka kubera ko nta muntu uzi iwabo. Ngiye kubereka kwa Kakajwi. Mva, muceceke mwebwe gusa, ntimuzabibwire Kakajwi, ariko ngiye kubereka iwabo. Ngiye kubereka inzira, inzu papa we babamo. Ni n'abakene, bahinga hariya hepfo mu gishanga. Ngiye kuhabereka, ngiye kumutungura. Kakajwi baba hano muri kino gipangu, muri iyi nzu. Iyi ngiyi niyo babamo. Do iyi niyo nzu yabo. Dore kwa Kakajwi ngaha, papa we Gatanazi ni haba. Dore agapangu k'iwabo. Papa we turaziranye, nta kintu yantwara ninjiramo. Reka nze mbereke papa Gatanazi, papa we wa Kakajwi nyine. Dore ino miryango yose niyo Kakajwi nyine. Ahangaha ni geto papa we yari yaramuhaye abamo. Dore n'urufunguzo rwanze kuvamo, yarwibagiriwemo. Niyo papa we wabo. Mva, muceceke, ngiye kuhabereka gake gake. Dore ibisupanete Kakajwi araramo, papa aba ari ku mifura yabinyayemo. Dore iyi ngiyi ni geto bakodesha. Ngiye kumubereka papa we Gatanazi. Dore uriya mwana ni uw'iwabo, uriya mwana ni uw'iwabo, uriya mwana avukana na Kakajwi. Baravukana. Aratubonye Kakajwi, papa Gatanazi aratubonye. Papa Gatanazi, reka twirukanke, aratubonye. Papa Gatanazi arambonye, ma Gatanazi arambonye.